Sawasha. Gani mukomeze rero muganire kandi rinda umuntu magayana. Sawa. Rega chikana afata buri amfataga mutu nshaka hiki. Eh? Tuzasohoka njye nicara nawe wanijyarya we murenzi murenzi ukazibeshya ukagaha William cyangwa Peace ndagira ngo nkubwire ko uzaba umeze nk'umuntu uri kwicukurira ugiye kwihamba Mana oya mfasha Sekibi we mfasha ndakwinginze nayobotse inzira yawe kugira ngo ndakwizeye kandi nizeye ko n'ibindi byose uzabikora Shiri bi bazagwa handi cyenda nange ntazabigenderamo Nawundi se ugira ngo iminsi bihise ariko ariko na urana nje ari gemba nekeze no kubona naguhamagara ariko nkifata kwera ko bazi kudashaka kwita ku telefone yawe None se ahubwo se ngaho ngo ubujo ndina mushiki wakakubwira ko naje mu rugo ubushaka ntunamumagare ngo mve n'icyo nakushaka I'm going to go to the house. Ahubwo nimara gutuza nawe burakari bwawe bumaze gushira waracurutse nzabona kubona kubona nabaza mu kwejo ahubwo biri urumeze kera koko ndo rumeze kera uhubuka ukora ibintu ngaha abana muri kumwe mwagwanye mwagize gute biri mbwira ukuntu byagufasha ugakubita Florence atwite Ariko hari igihe umubana uriya mubana mu nzu ukibagira icyo mfana nawe uriya ni murumuna wanjye ahubwo mukubita ukamukubita amakofi ku buryo amara n'iminsi ari bumuswe none mufate ngo mujyane kwa muganga ibyo byose byari bituze ku kigo mama Joana ndabizi neza ko ari umuvandimwe ariko icyo nanjye ngo ukeneye ugomba kuzamura imitekerereze ya Florence kuko ni mukuru ariko imitekerereze ye iracyari hasi cyane ariko umuntu udashobora kumenya ko yubatse ngo avuge ati kama agaciro urushaka u Rwanda umuntu agakomeza ugasanga abayo nk'umuntu utandaraje kugura kumwe kuri mu rugo rwe ukundi kuri hanze y'urugo ugasanga iyo mikino n'umvanye nayivamo njyewe ibyo kubwira ngo namukubise amakofi ntabwo njyewe William ndi umuntu ushobora kuba nanahangana na madamu abagore muri inzabya zoroshye urumva nawe uriya muntu namukubita ikofi ubona n'ukuntu kuri we n'ahameza ageze arahinda urumva namukubita ikofi koko ibyo ni montage bashyizemo njye ntabwo nigeze ndwara nawe bigeze aho ngaho gusa we ntabaye akantu ko kumucyaha gake waramukubise kuko na Peace mushiki wawe yarabinyemereye ejo bundi nzamurugo Peace yarabinyemereye kwa mukubise mu nuko yasohotse ese ubundi uwo mugore uzatunga mu rugo adasohoka ibyo bizagenda bi mama Joana uburyo babikubwiyemo bagerageje gushyiramo montage itari na ngombwa montage ya mushiki wawe se urumva nubwo sinzi niba sinakemera ukuri kwabyo kuko njyewe
ni gute umuntu yifata arabibona ko ndi mu rugo ndumugabo arifasha arazindutse mu gitondo kare acunze umuzamu urabizi ko nashyizeho uramugabo twe tutiravuga uri mu rugo urimo kuncungira umutekano wo mu rugo arangije mucunze ku jisho aranyarutse aragenda nshakisha umunani hose ndaheba telefoni ndayihamagara nkumva telefoni irafunze nk'uko nabigenze aje ageze mu rugo nanjye urumva uburakari ariko nubuzamuka namukojeho akantu k'agashyi gatoya rwose ibintu byirimo kumwira ngo by'ingumi ni akantu gato gusa ko ku mucyako kugira ngo ngaragaze igitsure w'umuntu w'umugabo mu rugo rwanjye gusa tuganire wowe tuzanye turishye no kuba wenda njyewe hari ibyabaye kuri njye nawe nibyo byabaye reka tuganire nk'abantu nk'abantu banganye imyaka nk'abantu bangana buriya ubu urukundo ruri hagati yawe na fofo umugore ugenza aho bodyguard umugore asohoka yinjira ukamukubita umugore utizera ubwo ni umuti uri kumushakaho ni urukundo yari ibintu numva Madonna ubwo rubaho rwubakiye ku muntu utizera ni urugo nyabati kuko ari urugo rwubatse ku musenyi Madonna Florence kandi agiye kubana nawe nabitekereza ariko Florence yambereye umuntu unaniza mu bitekerezo ku buryo njye ubwanjye nanjye numva ngeze aho ngiye kunanira kuri uyu mugore twari tugeze ku rwego rwiza rwo kuba naramwemereye gusezerana nawe ntabwo nasezera n'umuntu akunda ariko njye ngiye ibikorwa byiza nategura bigamije kubaka urukundo rwacu najya kubona nkabonazanyemo kidodo nk'ubu iriya minsi yatangiye ibintu by'ubuzererezi nari mfite gahunda rwose turimo tubinoza neza tubanye neza twishimiranye nzi ko tugiye gusezerana tukabana mu buryo bwemewe n'amategeko ngiye kubona mbonazanyemo kidodo yo kuba atangiye ibintu by'ubuzererezi kandi mfite amakuru y'uko iyo avuye mu rugo ntabaje iwawe nta kabari ajyamo nta rundi rugo ajyamo ahita yirukanka akajya kureba wa mugabo ngo nibyo ubwo urumva icyo kintu cyakunezezaho ibaze uri umugabo ukaba uzi ko umugore wawe abayeho mu buryo bubi abayeho ari iwawe ari no ku mayetse we babanaga mbere banabyana si umva icyo kintu kitakubabazaho niba uzi ko ushaka kugira ngo Florence yubake urugo kandi aremye mwegere umugire inama umubwire ko agomba kumesa kamwe niba abo kwa William akaba kwa William nakomeza ibintu byo kumvanga na Deo uzi na Comfrey nagiranye na Deo ubwo ntabwo ruzuba ntabwo bizakunda na Deo icyo ni cyo kintu nakwisabira niyo mesaje nagomba ngo ushyire Florence gusa kugira ngo wenda ibyanyu njye ndumva ari birebire sinanabibasha gusa nk'inama nkugire nk'umuntu mukuru nkawe pe gerageza gukontorora umujinya wawe wenda niba ari n'intuza mufitanye ubanze ureka byari uriya mwana ubundi mugume mu makonferensi umugore utwite ntago ari umugore wo kubwirwa ntago ari umugore wo gukubitwa edeni nta n'umuntu w'umugabo ukubita umugore w'iriya ako ni akantu kaba kaciyemo gusa wenda ko uburakari bwazamutse bitewe n'uko numva n'umuntu arimo kunkora mu mutwe ariko nanjye nkihereye ubutumwa ukirira Florence nka mukuru wenda hari wazakumva mubwira uti William ntago akeneye akajagari ntakeneye kumuvanga nawe bajyaho ati ni kuba umugore ugashyitsa ibirenge hasi mu kugatuza maze tukurokorwa ya asalama murinzi we bimeze bite se sha akari ka kawunza niye se sha muri ndabona utangiye kumenya icyo gukora kabisa akazi kawa rwese amadongo rwose urimo uragakora neza cyane akazi kawa rwese amadongo uragashoboye kabisa ariko kututandaniye n'akagati se ibyo rero nawe nibyo bintu by'inanga umbwira amagambo y'urucantege rwesamadongo ubwo se ari rwesamadongo si ko kazi kawe muri umuzamu wo kuri geti cyangwa wirirwa wirukanka inyuma y'amabujepo ya mabuja urumva ukankomeretse mu bwonko reka nsome ko ikankubwirisha ngo nkomerekeje mu bwonko rwo ntabwo nkukomeretse mu bwonko none si saka kawe nkubwiye kazi rwose urimo uragatunga ahubwo nzi ko umukuru wa mugati patro nawe arya aho peyore niwo mugati nanjye ngomba gukoresha urumva ko ntabwo uba ugomba kumusuzugura ariko se ariko reka mbwire ibintu bya bose nimba mbigira reka mbaze ikintu kimwe none si ubona nk'uko nguko ugomba kumenya ko niba saa yine zigeze ngomba kunywa icyayi ngiye mbona nk'umuntu nk'umufunksiyoneri ntabwo ari ukurinda amwe se buriya mabuja ntabwo ngiye ndinda ijipo ndinda umuntu nkaba nshinzwe n'umutekano wa hano mu rugo hose ariko kuguriza umucara wanjye uzi ko ntabwo uhembwa umwaka wose ukwezi kwanjye kumwe kwaguhembwa umwaka wose umushahara uhembwa bawumpaye ngo ngiye nirukanka nyuma y'amajipo ya mabuja ntabwo njye nabikora ntabwo ariko nirukanka nyuma y'ijipo ya mabuja nubwo waba umpemba se nkisa reka nkubwire magana atanu reka nkubwire ukuntu utareba kure
Jemhe, mwere umu nwabjizi ngakala kazi kawe kagweza mudongo. Nwabjizi, nibi humbi milonguri ingu. Kandu. Jendu, abano hujubwa na mwuma hoteli ni humbi. Jemari ya ni milonguri ingu. Haro ya rendase. Kandu wewe, uwezi kwa naki. Nwezi ni mwere tina uwawiye jekute ikira. Nibi humbi chumicha ama kumyabili ni ya rendase. Umushara wajume ukwezi kwa nagwemba. Umu akawosu. Ya mwere jirejitazi. Chekono tanje kwa amasanga yajumye kugomba gukunwa kacyayi na wa mugati boza ryawo pebole ukabinzarira hano ntago nawe berwa kuwo warenganye uyu muryango uragatsindwe n'Imana nigeze gukora erega nawe uburi umutekano wawe mwese murabafite hano mwese niba marusha niba hano ngoko mbanye birindura ahari iyi mparya nkaza gukuza ni bidafite inyama ugugatangira suko se nyinde ariko ari karatandukanye bigate ariko nembwa neza nembwa neza amafaranga bagure nembwa neza pe nuka kunyu mushana nje mfite mushana mfite urawo kiretse wenda nko kujya gusaha ku isoko kwiba gusa bwari natwe n'utse warinze bitanu ku munsi eh warinze bitanu ku munsi ubwo nako kunya gwemba kuye mu nuko kose genda wi nizo nkukurya aja eh zo nkuko nje se wazigenye agaciro ariko ubundi zina ryanjye barizi eh izi ndaro ari izi neza tutaravu aha tutaravu imirimo yo nonese nene no mushara ri aha we cyoko cyangwa nuko maze kumenya kazi kawe gusa komeriza uzanira kagati eh wa mugati ubusa ryaho umbe ya indi yanyu uzanira yanyu eh kandi banzu unyize mu machine kubera amagambo siga ufite nshaka kuzenera uri ya tujye duha ku mugati kakuzenera iyo ya tutaravu baguzi oya ah muri ariko cyane vrema birimo biraza birimo biraza naryo herwe sawa sawa kabisa tangiye kumenya icyo gukora uyu ntungo se tv we warame mukiye narimba yonuje n'umuryango wanjye narubahwaga umuryango wanjye warashe uransenya urandimbuye se kibi we umuntu ugana nkawe umusaza ugiye gushaka indaro bicashe haro kwanga nkuko ubitekereza icyo nanga ikara yagasaga ariko papa wawe mfite mushiki wanjye kuri mu kigero kimwe n'ubwo byumva ndashaka kukubuta amatwi kumva ukoresha ubwo n'ubutumwa kashaka kongwa mushiki wanjye ungana nawe sheri kibihorera tuzabana babyanga batabyanga ni hahandi tugomba kubana uzina nawe musaza wanjye w'umwirimo we iyatashye kansanga mu rugo ugiye gushaka undi mugore kandi reba mama nano kwezi kurashira apfuye noneho n'ikindi ugiye gushaka umugore mutoya twenda kongana none se dia ubungubu ushaka umugore mutoya mwenda kongana nicyo kibazo se bro nukuza koko Serine. Ariko ko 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 ko